no quick quiman and Hamus Uzajamur Uzajamur Gutazi Uzajamur Gutazi, Amatek Koyargo Tabgaru Togger and Hugi Mukabari Tamusaza Waruavuga Umucho at the fitting of Fer Tanum Imani Gin Susho Insusho Imana, no Mucho Wayo. Buri muco wose uba mwiza kuri banyirayo banyirawo ukaba mubi ku batari banyirawo hari ibyo umuco twemerera gukora hari n'ibyo umuco tubuza gukora ndatinze rero bavandimwe ubukristo bubyarwa n'umuco bavuga ngo bibiliya isezerano rya kera ngo niribwa ngo ryashizeho twasomye tugitangira turaba ngo Imana yaremye umuntu imushyira mu ishusho yayo yo kumenya tushobora kumenya ibizaza niba utaramenye ibyashize katubanze dushimire ishyirahamwe cyangwa se ubumwe bw'ubwoko bwacu bwatuye Nairobi gutekereza iki gitaramo kandi bakanatekereza ko babidutumiramo tukaza kubibamo turabashimiye kwigeze kubinenga mu minsi yashize mu gihe twabonaga bishishikajwemo gusa cyangwa bishishikawemo gusa n'abanyamakuru ariko abayobozi bacu basa n'abatabirimo byagiye bisa nkaho ari iby'abantu ku giti cyabo kenshi twabanje kuyifata nkaho ari abishakira ama views twabifashe nk'abishakira umwuga wabo bakora abacuruzi n'abadandaza ba Bonfils ariko noneho mwatweretse ko tari byo mwabadefanze namwe mwidefanze mwakoze tutarakomeza ndabaza ikibazo kimwe nakibaza abadutumiye aba yobozi ese hano turi mu rusengero cyangwa turi muri sale mbera byombi turi mu kirambi cyangwa se muri sale urakoze cyane turabashimiye kuko mwadutumiye reka tushimire abasaza babanjije kuganira tunabanenga nta musaza wari wavuga umuco adafite ingofero Tanum ingofero mu muco wacu n'icyubahiro cy'umusaza mwakoze neza kuvuga ku muco ariko njyewe sinyambara kuko ndavuga umuco n'ubukristo umuco uranemera kuyambara ariko ubukristo ntibunemera kuyambara Je vais m'expliquer. Kuko nimba ngiye kuvuga isano ry'ubukristo n'umuco, kurumva ko ngiye gushyira mu Kristo, ntamuvuga Kristo wabambwe akazuka nambaye isapu. Isapu ni icyubahiro cya nyiracyo ari we Kristo Yesu, niwe nyiri umutwe wanjye mfite. Alors, cyatatumye ndikuramo.
ibyo byose ni isomo ry'umuco nubwo tutarakomeza. Ndashimira bene data babanje, babiri babanje batubwiye hejuru y'umuco ukwa ukuteye ukuri ukumeze n'inkomoko yawo ahanini no bavuze ibintu bitatu niba mwabyumvise neza. Bavuze kuvuka k'umuco, bavuga gukura k'umuco, bavuga gutera imbere k'umuco, ndetse bavuga no gupfa k'umuco. Ndagira ngo nibyo mwatubwiye mwabasazamo. Yego, najyaga kuvuga kuri ibyo ariko simbikomerezaho kuko babivuze mu buryo buhagije, ariko nje ndabivuga mu nshamake. Ariko noneho ndavuga umuco n'ubukirisitu. Iyo tuvuga umuco n'ubukirisitu tuba dushaka kumenyamwo ibintu byinshi. Kurumva ko ni ibintu bibiri bivanze hamwe ariko bidafitanye ubujyakure, ahubwo bijyana kure ariko bifite inkomoko imwe. Ndababwira umuco n'inkomoko yayo yawo, mvuge no gukura kwawo, mvuge n'iterambere ryawo mu buryo bwa Bibiliya. Kuko akenshi abantu batekereza ku muco na Bibiliya ari ibintu bibiri bidahuye. Hari ukuba ibintu bibiri bikomoka hamwe ariko bifite imikorere itandukanye, cyangwa se imibereho n'imikurire n'imitandukanire bikaba bitandukanye. Ndavuga inkomoko ya byombi d'une manière biblique, kuko amasaha baduhaye ari make cyangwa se umwanya wagiye, ndagerageza kubivugaho mu ncamake kuko abandi babanjije. Gasita wakurikiyeho yatubwiye wa muco tujuru, ariko atubwira indangagaciro z'umuco. Gutabarana ni indangagaciro y'umuco. Umuco muri definition twasanze ari kimwe mu bintu bitatu bigize ubumuntu, cyangwa se bigize abantu, cyangwa se bigize itsinda ry'abantu. Iryo tsinda ry'abantu rifite norme cyangwa rifite ibintu bine bituma abantu bitwa abo aribo. Uyu munsi wa none dushobora kwitwa abo turibo kubwo itandukaniro ry'ibyo bintu bine. Ikintu cya mbere ni ahantu abantu runaka batuye, agace kari geografike, agace gafite aho gatangirira nako naho gasoreza, agace gafite uko kitwa, agace gafite abo kitirirwa. Turi kumwe? Iyo tujya ku rusengero twavuga ngo haleluya, ariko rero mu muco wacu bajya bikiriza. Ijambo rya kabiri rigize ubwoko n'imvugo, Yeremiya yabivuzeho, ba bantu bari muri ka gace
bafite ahantu hamwe babarizwa ndetse bafite n'igisekuruza bafitanye amasano batuye ahantu hafite limite géographique abo bakongera bakagira ururimi rumwe rubahuza bose icya gatatu bikaba ari amateka bashobora kuba badahuje ibisekuruza ariko bahuje amateka amateka gute uko byagenze kugira ngo bisange muri ako gace halo uko byabagendekeye kugira ngo bisange muri ako gace icyanyuma rero ni norme ni umuco ariwe turi ko tuvugaho umuco rero muri makeya ndawudefinisa mu buryo bwa bibiliya sinkudefinisa nk'uko bari abasaza bawuvuze bawuvuze mu buryo buhagije ariko nje ndavuga inkomoko y'umuco mvuga yuko umuco ukomoka muri bibiliya ndabinginga abanyamakuru mijya muvuga ibyo twavuze tituba twahagurutse hano guhangana tabo duhangana nabo please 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 number 1 tabo turi abanyapolitike turi abapastori turi abavuga butumwa hallo ariko abavuga butumwa babuvugira mu muco wabo bafite aho bakomoka bafite igihugu cyabo bafite ururimi rwabo bafite entité géographique yabo bafite nuko bateye amina niyo mpamvu umuco ubwabo muri bibiliya ukomoka muri bibiliya niko nababwiye umuco ukomoka ku mana umuco ni gene y'Imana umuco ni ADN y'Imana kuko ndi monde fanda kuko ndi ko mvuga umuco n'isano ryawo na bibiliya ndakoresha ibice bitatu byo muri bibiliya biguprova bikwemeza ko umuco udahangwa na banyirawo ahubwo banyirawo bawukomora kuwabahaye ubuzima bibiliya mu gitabo cy'intangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 bibiliya iravuga ngo tureme umuntu mu shusho yacu kandi ase natwe imana ihoraho imana ishingiye ubumana bwayo bushingiye ku muco wayo sezirimba mu nyumva imana igizwe n'umuco wayo niwo uyiranga hari ibintu birindwi bigize umuco w'imana simbivuga ndavuga ibyacu gusa ibyo ni ukuba hose ni ukumenya byose ni ugushobora byose ni uku menya byose uwo ni umuco uranga imana turi kumwe none rero ngo ije kurema umuntu iraba ngo tureme umuntu mu shusho yande yacu ase natwe niba rero imana yareremye umuntu mu shusho yayo kandi kamurema ngo ase nayo ni ukuvuga ngo imana ifite ishusho yayo ariyo yaduhaye sawa ariyo twaremewemo niba avuze ngo tureme umuntu mu shusho yacu imana igira ishusho ishusho y'imana ni umuco wayo ko turajyana ijambo bibiliya ivuga ngo umuntu yaremwe mu shusho y'imana nashobora no kubaza abasaza bari aha
nashobora no kubaza bize baraha, nashobora kubaza n'abandi baraha, munsobanurire icyo iryo jambo rivuga umuntu kuremwa mu shusho y'Imana. Iyo shusho y'Imana ni iyihe Imana yaremye mu muntu? Ntabwo ari amazuru. Iyaba amazuru, twobanje daboro kubanza kuidentifiya ngo se izuru ry'Imana ni irihe? Ni rirerire, ni rigufi, ni ribwataraye? Iyo biba amazuru, ko murumva ko babandi twobanje kumenya nimba ari ababataraye, mwebwe abafite maremare mwokabaye mutari ishusho yayo. Yaba ari ukuvuga ngo ni ya yandi? Yego. Ariko ishusho y'Imana mu muntu ni ibintu bine. Ndihuta. Ikintu cya mbere ni ukumenya. Yego. Imana yaremye umuntu imushyiramo icyitwa kumenya. Halo. Niyo mpamvu mu muco wacu priorite y'ubwoko bwacu bwose, mu muco wacu wose ushingira kuri iri jambo ryo kumenya. Kumenya habamo uburyo bubiri. Haba kumenyana. Ubwoko bwacu icyo tubanza mu buzima bwacu bwose, iyo uhuye n'undi ajya kubwira ngo nyibwira. Purukwa ni kamere y'Imana iba muri twe mbere y'uko ababyeyi bacu bayipratika, yabanje kuba ari kamere y'Imana iri muri twe. Sinzi nimba niko mbabwira ibi bihanitse cyane. Ngira ikibazo muri iyi minsi, abantu ntibakinyumva, ariko ni ubushake bwabo kutumva. Alo. Iyo nza kugira umugisha bitari ibiturimo, nababwiraga intandaro y'intambara ya Hamas na Isirayeli n'inyana y'igaju. Niyo ntandaro. Intandaro y'intambara n'amasezerano yo kugaruka kwa Yesu. Abakirisitu bararyamye ntibazi icyari cyo, ntibazi naho kigeze, ariko bakirugwa birukanka ngo ni abakirisitu, atazi ejo hazaza h'umukirisitu. Urabizi ko ku itariki 9 z'ukwezi kwa 4 kuno gushize urusengero rwa Salomo rwari rwaratangiye kubakwa? Urabizi ko byabujijwe na Hamas? Urabizi ko ari amasezerano y'Imana yatumye kugira ngo wowe ubanze witegure? Utazatungurwa no kugaruka kwa Yesu. Amosi aravuga ngo ubwoko bwanjye bwishwe burimbuwe no kutamenya. Uyo kutamenya niyo gift ya mbere Imana yahaye umuntu, ni ukugira ngo agire ate amenye. Turi kumwe namwe. Ubwoko bwacu bwari bufite ibintu bibiri, cyangwa mu muco wacu harimo ibintu bibiri bikomeye. Ni ukwibwirana. Halo. Icya kabiri ni ukubazanya amakuru. Ntabwo babikora gusa kuko ari umuco wacu, ni kamere yande y'Imana mu muntu. Igihe rero utaye kwibwirana, udashaka kumenyana, ubuta ishusho y'Imana muri wowe. Birakomeye uyu munsi, mubifate uko ndiko mbivuga. Number 2, ishusho ya kabiri y'Imana mu muntu ni ugutekereza. Imana ntiyaremye umuntu nka telekomande. Imana ntiyaremye umuntu nk'igipopi, nk'inyamaswa. Niryo tandukaniro ry'iby'Imana yaremye. Iravuga ngo habeho inyamaswa zibaho, ariko igeze ku muntu iravuga ngo tureme. Itandukaniro ry'ibyaremwe n'uwaremwe umuntu ni ugutekereza. Turaha ku mpamvu zo gutekereza. Bariya basaza bavuze biriya ku mpamvu zo gutekereza. Gasita atuganirije
ibyo yumva ku mutima ni ukubera gutekereza. Umuntu rero iyo atagitekereza ubumana buba bwaravuye muri we. Atekereza iki? Agomba gutekereza bya bintu bine nababwiye. Agomba gutekereza ko ari umuntu, halo, agatekereza ko afite aho abarizwa, agatekereza ko afite amateka ye, agatekereza ko afite umuco we. Halo, iyo abitekereje ibyo ngibyo haza mu ishusho ya gatatu y'Imana yaturemanye, ni gufata ingamba, decision. Umuntu wese ubaho utagira ingamba, udafata decision, vedirike gushyira mu bikorwa ibyo wamenye n'ibyo watekereje, ni ukuhitamo gukora icyiza. Na Bibiliya iravuga ngo mwana w'umuntu, nagusabye gukora icyiza atari ikibi. Kumenya kuzaguhe kwereka icyiza n'ikibi, gutekereza kuzaguha kumenya guhitamo icyiza ukareka ikibi. Icyanyuma gishusho y'Imana mu muntu ni ubudahangarwa. Shua, ubudahangarwa mvuga hano nuko umuntu ari free, afite uburenganzira bwo gukora icyo yumva. Halo, nyuma yo kumvira cyangwa kutumvira ibitekerezo bye, nyuma yo kutumvira ibyo yamenye, aga afite ubudahangarwa ntavogerwa. Niyo mpamvu mwese abari ahangaha ntawe bafatiye kugukanu ngo bamuzane hano. Iyo ni inzira imwe nariko mvuga. Ibyo rero niyo ntangiriro y'umuco. Aloro, ibyo wa muco w'Imana niwo yashyize muwo yaremye. Turi kumwe namwe? Muri ba bandi rero Imana yaremye abantu witwa umuntu, uwo muco wagiye. Ubwo niko navuze ko ndavuga kuvuka kw'iki ku muco. Noneho rero tuvuge gukura k'umuco, turacyari kumwe? Intambwe ya kabiri yo gukura k'umuco turabikura hano mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 11, aho bene Nowa bavuye mu nkuge, bavuyemo ari batatu, ari Shemu, Hamu na Jafeti. Bavamo mu nkuge icyo gihe isi yose nta muntu wundi wari uhari, kuko bari bamaze kumarwa n'iki? N'umwuzure. Ko muranyumva? Noneho buri mwana muri abo ngabo aragenda arabyara arororoka. Abana ko ari batatu, umwe aba Umunyafurika, uwundi aba Umunyaziya, ubundi aba Umunyaburaya. Uko niko abantu bakwiriye isi yose. Noneho rero umuntu, ndavuga urugero rwa Kanaani. Kanaani yari mwene Hamu, muri baba buzukuru cyangwa se muri baba hungu ba Noa. Umwuzure urangiye haje kuza icyitwa umunara w'Ibabeli, baratandukana. Mu gutandukana kwabo, ndavuga urugero rwa Kanaani, Kanaani we yerekera iburasirazuba, aza za Putu, za Mizrayimu na za Kush. Noneho aba agiye iyo ngiyo, vuga munyumve, agenda ari Kanaani umuntu umwe, ajya ku musozi. Wa musozi yagiyeho agenda yitwa nde? Kanaani. Wa musozi uhita witwa wande? Nuwiwe witwa Ikanaani, kuko hagiye Kanaani. Abana byaye bitwa Abanyakanaani. Murabyumva? Niko bagogi baje, baputu ba Mizrayimu, niko baje ba magogi, niko baje ba abafilisitiya. Aba bose bagiye bakomoka mu
mubabyeyi babo cyangwa se bagiye batkomoka ku mubyeyi umwe bakororoka bakitirirwa hahantu. Mbwira rero hahandi Kanaani yagiye nta wundi muntu yasanzeho, niwe uhahanze ni ubaye uwa mbere. Turi kumwe, ni nako ubwoko bwacu bwavuye iyo. Nta mwanya mbifite nabivuze kandi mu gihe cyashize, ndiko mvuga hejuru ya nationalité na patriotisme. Baragenda niko twaje kwisanga ku musozi w'Imurenge. Ko muranyumva? Tuhajya ariko ababyeyi bacu ntabwo ari twebwe batangije, twebwe turabuzukuru n'abuzukuruza b'ubwoko bwacu. Sasa wa wundi wabubanje wahaje yasanze nta mupfurero uhari, nta mubembe uhari, nta bose, buri muntu wese araza aja abiwacu baje muri kariya gace, umubembe nawe aza akibubembe, umupfurero nawe aja muke bupfurero, kuko tudasangiye amateka. Halo, tudasangiye ururimi rumwe. Bari bantu basangiye ururimi, bariko bakora agglomeration, bariko bakora bakegerana kugira ngo bavuge bumvikane turi kumwe, kuko bafite amateka amwe. Niko ubwoko bwacu bwaje kwisanga hagati ya Gashya na hehe n'Inganje. Ko murabyumva ariko? Noneho bababyeyi bacu bicara hasi bategetswe na za norme z'Imana, bategetse na ya nshusho y'Imana iba muri twe yaturemanye. Turi kumwe? Noneho rero bashyiraho amategeko abagenga y'imibanire yabo, imibanire hagati y'umwana na se, imibanire hagati ya se n'umwuzukuru, imibanire hagati ye n'abuzukuruza. Bashyiraho imibanire hagati yabo n'abavandimwe babo n'inshuti zabo. Noneho nicyo cyitwa umuco. Halo, buri rugo rwose rugira amategeko yarwo. Amategeko yo kwa kavoma siyo mategeko yo kwa bishop, siyo mategeko yo kwa gasita, siyo kwa mategeko ya kwa yewe. Wendi wanje nashyizeho amategeko kuko umwana wanje adashobora kugera saa mbiri akiri hanze. Ariko wowe ntibikureba, wowe n'abana babo nubwo boza saa saba nubwo boza saa munani, kuko si itegeko ryo mu wawe. Muraryumva? Rero uwitwa umunyamurenge wese bafite aho bahuriye, kuko bahuje ururimi rumwe, bafite n'imibanire y'uburyo bumwe, bakagira ibyitwa byemewe n'ibitemewe, aribyo twita kirazira n'ibindi twita ikinyabupfura. Halo, halo. Iyo wakoze icyemewe n'abasaza, icyo nicyo cyitwa ubufura cyangwa indangagaciro. Iyo wanyuranyije n'ibyo ababyeyi bashaka, babyita iki? Babyita kirazira, cyangwa icyo gihe biba bibaye ubuhemu. No, noneho rero za ndangagaciro batubwiye bariya basaza byitwa umuco, byageze aho kuko bikomoka mu nyumve, kuko bikomoka mu bwoko bumwe bw'Abayuda. Halo, baba Yuda, kuko ari wanakurikiranye baje kugira icyitwa evolution cyangwa iterambere ry'umuco wabo. Mu nyumve, Abayuda baje kugira iterambere ry'umuco wabo. Navuze kuvuka kwabo k'uwo muco, mvuga gukura k'umuco, none tuvuge ni iterambere ry'umuco. Turarisanga muri kuva igice cya 20 Mose n'ubwoko bwabo bageze ku musozi wa Sinayi. Imana yari nzi ko ibakuye mu Egiputa ibajyana mu gihugu cyabo muri gakondo. Turi kumwe namwe? Bituma Imana yicara hasi iharatura amategeko 10 ku bisate 2 by'amabuye.
birya arya mategeko niwo muco waba Isirayeli. Halo, halo. Ariko noneho mwibuke kuko wa muco waba Isirayeli. Yeremiya yatubwiye ngo nta muco mwiza ubaho, nta n'umuco mubi ubaho. Buri muco wose uba mwiza kuri ba nyirayo, ba nyirawo ukaba mubi ku batari ba nyirawo. Turi kumwe namwe. Urugero, hari ibyo twebwe twemerewe n'umuco wacu kuvuga, abandi ntibemeregwe kubivuga. Hari ibyo umuco wacu wemere utatwemerera, ariko ku bandi ari nta kibazo. Bageze ku musozi wa Sinayi, Imana ibaha amategeko icumi. Mukurikire neza. Ya mategeko icumi yarimo ibisate bibiri by'amabuye. Igisate kimwe cyariho amategeko abareba nabo ubwabo n'Imana yabo. Aya yandi atandatu yarabarebaga bo ubwabo, umuntu na mwene se cyangwa umuntu n'umuvandimwe we. Turacyari kumwe. Noneho rero mu iterambere ry'umuco w'Abayuda, halo, mukurikire neza, niho mu iterambere ry'umuco w'Abayuda niho havutse ubukirisitu. Halo, ko muranyumva? Mu iterambere ry'umuco w'Abayuda nimwo havutse ubukirisitu, kuko inkomoko y'ubukirisitu ni mu Bayuda. Sawa. Ubukristo bumaze kuza, buza busanga dufite imyizerere, buza busanga dufite imyemerere, buza dufite umuco, budusanga mu muco wacu, norme ziduhuza na ba mama wacu, ziduhuza na ba data wacu, ziduhuza kuko mu iremwa ry'umuntu nababwiye ngo Imana iravanga ngo turebe umuntu mu shusho yacu. Uhereye umunsi Imana irema umuntu, umuntu yatangije demarche zo gushaka gusabana n'uwamuremye. Halo. Uhereye uwo munsi umuntu aba ashakisha kugira ngo amenye ko uwamuremye uwo ari we, kuko yashyizwemo ya shusho yo gushakisha no kumenya no guhitamo no gutekereza. Umuntu atangiza gutekereza ko agomba kumenya ko hari uwamuremye, noneho rero atangiza gushaka ikimusabanisha n'uwamuremye. Uhereye ubwo ngubwo niho hatangiye gushaka. Noneho Bibiliya itubwira neza mu byakozwe n'intumwa, arabangwa abantu batangiza gukabakaba gushakisha ngo barebe ko babona igisubizo cy'ibibazo bagize cyangwa bagenda bahura nabyo, igisubizo basanga kitava handi hose keretse wa wundi wabahaye ya shusho. Bamushakisha rero bamwe mu biti, abandi mu nka, abandi mu ihene, abandi muri nyabingi, abandi muri nyamuririma. Ehe, mwabyumvise? Abantu bashaka bakabakaba kugira ngo babone, kuko kuremwa k'umuntu, kondisiyo ya mbere yo kuremwa k'umuntu ni uko agomba kugira icyo aramya. Uwo ari we wese muri twebwe, haba nubwo bagufata bakagufunga ukabyara abana babiri ukabata mu butayu hataba abandi bantu, kandi nta wundi muntu urababona, bazakura, mu gukura kwabo muzasanga bafite icyo baramya. Niyo mpamvu abantu bagendaga bagafata igiti bakagipfukamira imbere Bedrike, bagatekereza ko ariho hava igisubizo cy'ibibazo bafite. Turi kumwe namwe? Ok. Noneho rero kubera iyo mpamvu umuntu abaho stenadorateur, iteka ryose umuntu ni adorateur, n'umuramyi. Aho noneho rero Abayisirayeli kuko bari bafite Imana yabo, bazi ngo ni Imana ya Aburahamu, yande ya Isaka, yande ya Yakobo, iyo niyo bazi ko ari yo mana yabo.
abanyamahanga nabo bakagira izindi n'abandi bakagira izindi. Halo, n'ubwoko bwacu bwari bufite iyo baramya. Halo, ko turajyana ariko ya yindi rero bari bafite iyo baramya, bagombaga gukora ibishoboka byose, kandi kuramya kose kubaho nta kuramya na kumwe kubaho kutagira ibitambo. Nta wakwegera Imana ye, nta waramya n'umwe atagize ikimuhuza n'uwaramya. Ha, ko turakurikirane. Byatumye rero abantu bashakisha abakabiri, ikindi cya gatatu cyitwa abatambyi. Abatambyi egari umuntu uhagarara hagati yawe n'Imana. Noneho rero kugira ngo wa muntu aba afite icyo yitwaje, niyo mpamvu uri mu kubona uwo muco waje no mu matorero, bakakubwira ngo niba ushaka kwegera Imana, niba ushaka ko hari icyo Imana iguha, ngo banza ugire utya. Iyo ni esprit satanis, esprit yo gusenga ibigirwamana kuva kera. Kuko kwegera Imana byanga byakunda, ugomba kuyegera ufite ituro, igitambo, kandi atari buri wese uyegera. Niyo mpamvu twagiraga ba binego, twagiraga banje n'amaso yanjye n'ababonye baragura. Kamuntu w'urukombe uri hano, wari ukiri muto twe twabibonye kera. Yego, nari nkiri mutoya ariko imyaka 77 kuri aya ngo ni mikeya, mfite 7 isaga ubungubu. Abantu babaye urukombe nabonye nyirashombo mukamuririkwa, niwe nabonye wa nyuma aragura. Ubwoko bwacu bararaguraga, bakaraguza ibiti, bakagaraguza iki? Umugabo, umuntu w'umugabo akicara ku ntebe, cyangwa umukazana bakicara ku ntebe nk'aha ngaha bakamugira Imana, basebukwe bakaza. Byari biteye isoni kugira ngo wegere ya Mana, nta bukazana bwahabaga, nta buki bwahabaga icyo gihe. Wagombaga kuko ushaka Imana uko igutegetse niko, kandi n'umuntu mwashyizeho mukamugira Imana kandi mukamwubaha, mugomba kumwubaha kuko mufite icyo mushaka ko mubona igisubizo cyacyo. Turi kumwe namwe. Kristo amaze kuza, Bwana asifiwe. Kristo amaze kuza atwereka ko nta yindi mana yo kuramwa ibaho keretse yonyine, kuko ariyo yaremye ijuru n'isi. Bituma rero abantu bose bategekwa kuramya ya mana yaremye ijuru n'isi. Isanga ubwoko bwacu buza buramya intama, abandi baramya abagore, abandi baramya iki? Kubera rero bwa ya multipartisme cyangwa se ya bwa kuramya imana zitandukanye. Turi kumwe. Baba Yuda nababwiye ya mategeko aya ngaya ane nayahusikaga no kuramya umuntu n'imana ye. Kuramya umuntu, kuramya ya yindi yizeye, kuramya ya yindi azi ko ariyo. Turi kumwe. Noneho abayisiraeli bo baramyaga ya yindi y'ukuri, twebwe tukaramya imana z'ibigirwamana. Kristo amaze kuza adusobanurira ko aya mategeko yose kwarane arebana umuntu n'imana, imana ariyo yonyine. Niyo mpamvu atangira abaho ntimukagire izindi mana. Niyo mpamvu tutakigengwa n'ayo mategeko yo kuramya ibigirwamana, kuko twabonye imana nyarurema. Ubu Kristo rero buje nicyo bwaje kudusobanurira. Bwana atukuzwe. Abidusobanura binyuze muki? Mu muco wacu. Sawa. Noneho rero ngaruke mu muco wa ya mategeko yandi atandatu, aya ane yose niyo yahindutse icyaha. Ubikoze muri ayo mategeko kwa rane, ugize icyo ukora muri ayo, gusenga iyindi mana, kwiringira iyindi mana, ni icyaha. Halo. Noneho aya mategeko yandi atandatu yarebanaga n'ubusabane bw'umuntu n'undi.
ayo ngayo kugeza n'uyu munsi mpagaza ahangaha ntaravaho. Icyaduhuzaga twebwe n'abandi n'uyu munsi nicyo kiri mu muco wacu. Ndabaha urugero, abantu sinzi ko abantu bazabumva, umuco ntiwigeze na rimwe wemerera umuntu kwiba. Muranyumva? Apare y'umuco y'amategeko 16 mfatira Bibiliya. Ninde umuntu uyifite hano amfashe? Urayifite? Ndebera itegeko rya 6 kugeza ku rya 10 kuva 20. Aho abantu batajya bumva ubukristu ntibamenye gutandukanya ubukristu ngo batandukanye ubukristu n'umuco. Rya 5 tukice mu muco wacu ijambo ryitwa umuco wa kinyamurenge. Ko muranyumva? Mu muco wa kinyamurenge ntibyemewe kugira gute kwica. Kwica yari ubuhemu bwari ubugome. Muranyumva? Yego. Ubukristo buje bushimangira ko kwica ari icyaha. None se bibaye icyaha bite? Umuco uhindutse kuba icyaha gute? Ahubwo umuco wacu ufasha ubukristo bwacu gukomera. Yego. Amina. Même chose n'uyu munsi umuntu wese ugira tentative ndetse kuri Bibiliya ho bitera intambwe ya mbere. Mu muco byagarukiraga hagufiya gusa mwabisomye haraba ngo ntukice empoetre. Ariko Bibiliya ubukristo buje ibwo butera intambwe muri Matayo igice cya 5 haravuga ngo kera mwumvise bababwira ngo ntimukice. Aho ni kera ryari? Cy'amategeko. Ni igihe cy'amategeko y'Abayuda haravuga ngo ntimukice. Ariko aravuga ngo ariko njyewe maze kuza, ubukristo bumaze kuza, baravuga ngo nureba umuntu ukamwanga ni Bibiliya ukamwanga cyangwa ukamurakarira ngo uzaba tayari wishe. Paul dirike ibyo dukora uyu munsi duhora twica buri munsi tuvuga ngo turi abakristo. Kurakarira undi muntu kurakarira undi muntu bwonyine kurakara ni icyaha kijyana umuntu gehenuma. Ibyo ntitubibwirwa n'ubukristo. Kuva kera kose tutaraba abakristo basaza bayeremeye bahaye batubwira ngo baraturuta kure turabemereye. Icyo gihe umusaza nyako imfura yazaga yiba none se imfura zacu z'umurenge barekewe baretse kutiba kubera ubukristo? No, ntabwo nanjye mpagaze ahanga simbuzwa kwiba nuko nabaye ukijijwe. No, mbibuzwa n'umuco. Umuco waje ubukristo bwaje bubikomeza bubishaje gukomeza. Halo, number 2 ikurikiraho tugasambana. Imfura y'umurenge ntiyaje gasambana. Gusambana ni uguhemukira abashakanye, ni uguhemukira umuryango. Apana ntitubibuzwa n'ubukristu. Oya, basogokuru ntibabikoraga. Ariko noneho hariho imikorere. Mwanyumvise? Kuko bari bafite za mana navuze basengaga, izo zavugaga ko gukazanura no gushaka 2, 3, 4, 5 ntacyo bitwaye. Ariko Kristo aje arabidusobanurira ibyari biri mu mwijima aba ari byo ashyira ku mugaragaro. Aravuga ati niba mwirinze gusambana uramenye niba ingibi bishamikiranye nabyo ntimukabikora. Yego. Amina. Icya ikindi tukibe kwiba. Ya tukibe twavuze kwiba, twavuze kwica, twavuze gusambana, hepfo tugashinja ibinyoma mugenzi wawe. Ntabwo gushinja uwundi muntu ikinyoma ntabwo twabikoze kuko twabaye abakristo. Nari mfite sogokuru witwa Mahinga
sekuru waka gahungu yazaga twicaza kukaroba nicyo yazaga twigisha ngo mwabanamu kumva bavuze ngo runaka yibi abasaza bakirwa bakoma mu mashingo no baratangaye mwifura ngo izayiba mwifura ngo izitukana cyo giye haba gutundu twitwa ngo nuko baje nkira ubumbashi ngo bakokoye umuntu akagutuma inka wajya kunyizana ukayigurisha 15 ukamuzanira 5 uka nadega bita ngo nugukokora eh iwanyu muri kivu muzamba ukomora bashwa twa gukokora akaza umugabo hari umugabo ntavuze izina rye yigeze gutumwa n'undi musaza ngo amutume inkiri umumbashi ngo ajye kugaruka kandi wa musaza ntiyarakijwe ariko we yatumye yarakijijwe ngo amare gushikara amubwira ngo inka ngo zagize ibibazo ngo zimwe zarapfuye mu nzira ngo ibi ni imwe n'ibyapa yaragurishije neza ariko umusaza yazaga azakubwira ngo mbwize ukuri kwa kuri akaba ariko agenderaho naho twebwe ngo rahira akamacisha urutoki mu ijosi akaba yorisha ngo ni ukuri kw'imana ndagasimbuka umusaraba ndakagira gute umuntu wese utagira umuco aza arahira nk'igipfu kandi utagira umuco wese ntaza yizerwa n'abandi murabizi yuko iyo ubwira undi ngo umuntu akakubwira ikintu ukamya ngo rahira uzi ko biba bitewe nawe ubwawe ni wowe utizera ntabwo ari wa muntu wizera ni wowe utagira ukuri ibyo ko turavuga umuco ubukristo buje bwashimangiye umuco ntabwo bwawukuyeho hariho umuco wari ujyanye na gipagani wari ujyanye n'imyizerere y'igipagani uwo twarawuretse amina ntabwo tukigengwa nawo uyu munsi sinakubwira ngo genda ngo ujye gushaka abagore benshi bibiliya iratubwira ngo gushaka abagore benshi ni ugusenga ibigirwamana turabireka hari ibyo umuco twemerera gukora hari n'ibyo umuco tubuza gukora ndatinze rero bavandimwe ubukristu bubyarwa n'umuco niyo ntambara twagize y'abantu bitwa abanyabuntu bavuga ngo bibiliya isezerano rya kera ngo niribwa ngo ryashizeho twasomye tugitangira turaba ngo imana yaremye umuntu imushyira mu ishusho yayo yo kumenya ntushobora kumenya ibizaza niba utaramenye ibyashize ukomeza umuco bibiliya iravuga ngo ibyiza mubigundire ibibi mubizibukire tujye mu ijuru nta muswa uzajya mu ijuru icyo gituma tubashishikariza kwiga ni ukuri kw'imana nta muswa uzajya mu ijuru uzajya mu ryo utazi uzajya mu ryo utazi amategeko yaryo ntabwo ari upfa kugenda nk'ugiye mu kabari bazamenya ukuri kandi ukuri kuza tugira umuco mwiza kuko ababembe bagira uwabo mwiza halo hari icyo bavuze hari icyo bakoze nari ngiye kwibagirwa iyo bavuga umuco umuco dufite uko twambara na bibiliya itegeka kwikwiza yego uriya mugabo uriya musaza yabivuzeho ntimwabonye wa mukobwa tuvugiye umuvugo mwabonye ko yabikoze neza mweze ntimwamushimye ariko yishe umuco umuco ntuzugira umusatsi ngo umuhimbiri mwabonye umutwe w'uko wari umeze uretse n'ibyo gusa n'ubukristu ntibubyemera singananswe umuco ubukirisitu ntibwemera ko ukosora imana imana niba yaravuze ngo ruranga ugira umusatsi w'agatsika ukabona ko imana ari mushenzi ukagenda ukibandikaho uwundi utari wo ubukosoye imana umuyibwiye ngo imana ntuzi kurema uba warangize gutyo ariko uko yakugize nibyo yabonye ko ari byo byiza